Umugeni yapfuye arimo gusezerana. Umusore ahita asezerana murumuna we. Mu Buhinde, umugeni yapfuye kuri alitari mu gihe yari arimo asezerana n'umukunzi we. Nyuma ubukwe ntibwahagarara, ahubwo umusore yahise asezerana murumuna w'uwo mugeni wari umaze kwitaba Imana, nk'uko byatangajwe n'ababibonye. Umurambo w'uwo mugeni wapfiriye kuri alitari witwa Gasurubahi ngo wajyanywe mu cyumba kimwe mu gihe ubukwe bwari bukomeje mu kindi cyumba. Ibyo ngo byabereye ahitwa Utari Paradesh. Ayo masezerano hagati y'umusore na murumuna w'umugeni yaje nyuma y'uko Surabahi yafashwe n'indwara y'umutima bitunguranye, atakaza ubwenge ari iruhande n'umukunzi we Kumari. Barimo basezerana bijyanye n'umuco wabo gakondo traditionnelle. Nyirarume wa Surabahi witwa Jabu yabwiye ikinyamakuru Ian's New Agents ko gushyingira uwo mukobwa mu gihe undi yari amaze gupfira kuri alitari asezerana ari ikintu cyari kigoye cyane kandi gikomeye cyane ku muryango wabo. Ajabu yagize ati, umukobwa wacu umwe aryamye mu cyumba kimwe yapfuye, mu gihe ibirori byo gusezeranya undi mukobwa wacu bigikomeje mu kindi cyumba. Ni uruhurirane rw'amarangamutima tutigeze tubona kuva twabaho. Impamvu ngo ni uko hari umubabaro ukomeye mu muryango wo gupfusha umukobwa bitunguranye gutyo, kandi hari n'umunezero w'ubukwe bw'undi mukobwa wo mu muryango. Ayo marangamutima yombi ngo agomba kwivanga. Musaza wa Surabahi witwa Saulabahi yongeyeho ko bikimara kuba bakabona umugeni arapfuye bitunguranye, babanje kuyoberwa icyo bakora. Saulabahi yagize ati, imiryango yombi yahise yicara, hanyuma umuntu atanga igitekerezo cy'uko mushiki wanjye wundi muto witwa Nisha ariwe bahita bashyingira umusore. Imiryango yombi yabiganiriyeho ibyemezo ityo. Imihango y'ubukwe irakomeza. Nisha asezerana n'umusore ubundi wari kuba muramu we. Mwese bamaze kumva inkuru twari twabateguriye, ni ibintu bitangaje cyane. Ariko niba ukuri umukunzi w'Inzobere TV Show, amakuru nk'aya ntagomba kugucika. Ikiganiro cyacu ntabwo tugisoreje. Ciao ciao. Kurikirana Inzobere TV Show kuri YouTube channel ubashe kuzajya ukurikirana byinshi byiza tuzajya tukugezaho ku gihe. Ni ikoranabuhanga, uburezi, ubuzima, amateka, ibigwi n'ibyegeranyo ku bantu mwakunze kandi mukunda muri benshi, ndetse n'imyidagaduro. Kora subscribe bizajya bikugeraho ku gihe kandi vuba. Inzobere TV Show, feel you like hope and knowledge.